Chantale, Hadiza, Basuhuza, nishimiye kuba imbere yanyu nanone uyu munsi. Mu by'ukuri ijwi ryanjye ntabwo rimeze neza, ariko muranyihanganira. Muranyihanganira, ijwi ryanjye ntabwo rimeze neza uyu munsi kubera ko mfite na muri weekend yose nari ndwaye gripe, n'ubu ntagirakira. Ariko navuze ati ntabwo ngomba kugumana ibi bintu rwose ku mutima wanjye, ngomba kuza nkabaganiriza. Mu by'ukuri nizera ko mesaje iri butambuke neza, nubwo ijwi ritameze neza ariko nzi ko mesaje iri butambuke neza. Ubwo rero uyu munsi ndaje kubaganiriza, hariho video ushize twakoze, ariko iyo video twari twakoze Instagram Live. Hariho abantu batagira Instagram. Kuri iyo Instagram twamazeho amasaha ane abantu batubazana ibibazo. Nari ndi kumwe na Elian nawe mu Rwanda, ni umudamu nawe nkunda cyane nishimira, nawe wigisha iby'ingo. Tuba turi kumwe turi kuganiriza abantu. Ubwo ntabwo byatushoboka kugira ngo ayo masaha ane yose nyashyire kuri YouTube channel yanjye, ariko nashyizeho igice cyayo. Ariko abantu benshi bakambwira ngo kirahagarara, ntabwo uri kugira neza cyane, ntabwo uri kubona neza. Uyu munsi rero nje kugira ngo aricyo tuganiraho, noneho mbabwire ibiri ingenzi mu byo twaganiriyeho kugira ngo noneho bibe clear. Ubwo rero icya mbere mugomba gukora kuri YouTube channel yanjye nitwa Chantale Hakiza, ariyo YouTube channel yanjye Chantale Hakiza TV. Mubanze mukore subscribe, mwibuke no gukanda kuri aka gakenge kugira ngo ibyo nzajya nshyiraho bizajye byoroha kugira ngo mubibone, kize y'ikintu mugahita mubibona. Ubwo ngubwo mukore subscribe, nimurangiza mukore komande, kugira ngo nkunda abantu bakora komande, ukambwira ko unabigenjeje, ukambwira ko ese mu magambo navuze hari ayo wishimiye, ayo utishimiye. Komande nziza n'izitari nziza zose ndazakira rwose, nta kibazo na gito yabigiraho. Ntibigutere ubwoba kugira gushyira komanderi, kandi munalikinge, mukande like. Kubera ko kugiye mu mpaye like babona YouTube channel, nako YouTube ibona ko amavideo mbahereza muyishimira, nta kuza gutya mukirebera mwarangiza mukagenda, kandi mwabikunze mukagaruka inbox mukambwira ko mwakunze video zanjye, kuntu byabubatse. Ni byiza yuko nawe mwabibereka no kuri YouTube mukabibereka ko mushyigikiye mu mavideo ndi gukora, mugakora subscribe, like na comment. Ni byiza cyane rwose, azaba igikorwa gikomeye cyane mu nkore ye. Ubwo rero uyu munsi ikintu tugiye kuza kuganiraho ni ikintu kivuga ati ese kubera iki hari divorce nyinshi muri kino gihe? Ese ni gute dushobora kuba twazihagarika? Mu by'ukuri ntabwo byoroshye kugira ngo tuzihagarike, ariko nzi ko tubifashijwemo n'Imana byose byashoboka. Biragoye cyane muri kino gihe, simbizi niba wenda ari ukuba mu bihe turimo. Ubwo aho muri kino gihe hariho byinshi umuntu avuga ati ngiye gukora divorce n'umugore wanjye cyangwa n'umugabo wanjye, rimwe na rimwe ukumva ko ntabwo ari byari ibintu bigomba kuba binini bigeze aho ngaho bigomba kugera kuri divorce. Kandi mu by'ukuri mwarabyaranye abana, umwe, babiri, batatu, bane, mwarabyaranye none ukajya gutandukanya papa w'abana n'abana, cyangwa ugatandukanya mama w'abana n'abana, noneho hakabaho umubyeyi umwe gusa agomba kurera abo bana. Mu by'ukuri ntabwo ari byiza, byica abana mu mutwe, ibyangiza abana. None rero hari ikintu numvise nshaka ko twasangira kugira ngo noneho turebe ukuntu twagira gute. Ndajya mbabwira buri kintu icyo ari cyo cyose, noneho icyo kintu tunagishakira n'intuze na solution, rwose twabigenza gute? Ubwo ibindi bintu byinshi cyane nkunda kumva bituma mariage nyinshi zisenyuka, usanga harimo ikintu cyo kuvuga ngo nk'umudamu akavuga ngo umugabo wanjye ntago ampereza ngo keya, ngo ntago anyitaho. Ugasanga umugabo aravuga ati umugore wanjye ntanyubaha. Mu by'ukuri yabikubwira ukabwira ati se waganirije madamu wawe cyangwa umugabo wawe, akavuga ngo nawe nubwiye ngo ariko ntabwo ari kubyakira. Mu by'ukuri turi abana b'abantu twese, nta n'umwe uri perfect. So nanjye ndi kubabwira hano ntabwo ntunze umugabo uri marayika, ni umugabo nk'uwo abandi bose bafite. Muri kugira nimba ikintu cyose muri mariage ni ukumvikana, mukaganira.
mukumvikana ku kintu mugomba gukora kugira ngo kitaza kugira gute kitaza kubazanira amakimbirane hagati yanyu kubera ko muri kwa kundi kutumvikana nibyo bizana amakimbirane hagati yanyu mu byukuri ni ikintu tugomba kurwanya bikomeye cyane kubera ko niba uvuga ati umugabo wawe ntago akwitaho eske warecaye uganiza umugabo wawe ndabizi neza ko hariho abantu bambwiye ati ntako ntagize maze umwaka ndikora mubyira n'iki byose ahubwo akambira ngo ndamusuzugura ikintu nk'icyo ngicyo ngiye mutamagira nk'inama niba wabwiye umugabo wawe ati ntago nyitaho ibingibi ibi n'ibi mu by'ukuri wa mugabo yaragukunze bwa mbere akubwira ko ashaka kumubera umugore so niba yaravuze ngo ashaka kubera arashaka ko umubera umugore ni ukuvuga ko yaragukunze kandi akwishimiye so mu by'ukuri rero ntago byatuma mutandukana kubera ko uvuze ngo ntago akwitaho ahubwo ni ikintu mugomba kuganiraho ese uribuka muri cya gihe bwa mbere muhura ubundi normaloma akenshi bipfira hahandi cya gihe abantu babiri bahura bwa mbere mwahuye hariho abantu bahura tuvuge wenda ku gitsina gore mu gitsina gore tukavuga nk'umukobwa agashaka umuhungu kubera ko umuhungu aturuka ahantu kanaka agashaka umuhungu kubera ko iwabo bakize agashaka umuhungu kubera ko yize amashuri menshi mu by'ukuri atagendeye ku marangamutima ye ngo yumve koko yakunze uriya muntu ubundi normalma ugomba kubanza ugakunda wamara gukunda ibi byose bireba nyuma n'iki byose ntabwo mpakanye kutagomba kureba ko afite amafaranga ko afite akazi keza cyangwa ko afite amashuri ibi byose nabyo urabireba ariko noneho ugakurikira umutima nama wawe niba uvuga ati namukunze ese uriya muhungu nakunze ni nyabaki ese uriya muhungu waturuka ahagana hehe ariko utagenda uvuga ati ngiye gukunda uriya muhungu kubera ko ibi n'ibi ibyo byose mvuze ni ukuvuga ko urukundo rugomba kuba umwimerere nta kuvuga ngo ndakunda umuntu kubera ko aturutse aha n'aha ndakunda umuntu kubera ko afite aya mashuri ndakunda kubera ko uyu muntu ameze gutya aturuka aha n'aha n'ibiki byose oya ntabwo ariko bigomba kugenda ubwo noneho reka dukomeze noneho muri mu rugo mwarakinze urugo biranze mubyaye mwarabyaye umwana umwe babiri batatu noneho biri kwanga neza neza burundu mu by'ukuri cyagiye mugambere muhura mwarakundanaga kuko uwo mugabo yakubwiye ko agukunda nawe umubwira ko umukunda noneho mugeze mu rugo biranze niba byanze ni ukubera iki ni shitani n'ikimera shitani yanga urugo shitani ntago ijya ikunda urugo habe na gatoya ni ukumva ko hagati yanyu uwo utari kumvikanaho neza niba ari umugabo niba ari umugore wowe uri umugore cyangwa uri umugabo we musengere hariho abantu bambwira ngo narasenze ngo n'iki byose ugasanga abantu benshi bakoze divorce ugasanga icyo kintu ntabwo turi kucyumvikanaho nakiganiraho nawe ugasanga ntabwo turi kucyumvikanaho bakambwira ati mutaranigwa bwanagira ngo ijuru riri hafi mu by'ukuri ntabwo navuga ngo ni kubera ko bitarambaho cyangwa bitaragera gute nibwira ko burya mu gusenga reka mbabwire rero ikintu ngiye nkunda gukora noneho ngiye mbabwire ndaho urugero kuri njyewe mu by'ukuri njyewe ngira igihe cyo gusengera urugo rwanjye ngira iminsi wo gusengera urugo rwanjye gusa rwonyine njye n'umutware wanjye noneho tukagira n'umunsi wo gusengera urubyaro rwacu imana yaduhaye noneho tukagira n'ikindi gihe cyo gusengera noneho umutungo imana yaduhaye akazi imana yaduhaye ibikorwa dukora umunsi ku munsi byose ibyo ngibyo ubwo urumva ko ni ibintu biri aho ngaho noneho tukagira n'igihe noneho cyo gusenga angenerali tugasengera noneho amafamiye yacu kubera ko umuntu aba afite amafamiye tukanabasengera nabo so niho urugo rukomerera reka mbabwire icyo kintu ni mu gikora kandi bizakunda kandi mu gusenga kwacu ntabwo dusenga ngo tuvuge ngo uyu munsi n'iki byose no turiyiriza kugira ngo imana itwumve imana itugarukire n'iki byose ntabwo mu by'ukuri ntabwo ntunze umugabo w'umumarayika nanjye ntabwo ndi umumarayika ndakosa nawe agakosa ikindi ngombwa ni ko tugomba kumvikana tukaganira niba mbosheje akambwira ariko sheri iki ngiki ntabwo wagomba kugenza gutya byagombaga kugenda gutya so mu by'ukuri tukagira ikintu cyo kumvikana cyo kuganira ikindi kintu nacyo gitera divorce mu rugo intonganya za buri munsi izi ntonganya za buri munsi ziterwa n'iki ziterwa n'uko hari ibyo mutumvikana hari ibyo muganira ntibyumvikane nibyo mpamvu mbabwira ko mugomba kujya mushaka umunsi wo gusengera urugo rwanyu
wowe mugabo mugore mukajya hamwe mukavuga ati uyu munsi tugiye kwiriza dutakambira Imana ku bw'urugo rwacu, Imana iduhereze kumvikana hagati yacu, Imana itwongere urukundo hagati yacu, rwa rukundo twa dufite bwa mbere duhura wa munsi wa mbere rugaruke n'iki byose. Ni ukuri pe mu by'ukuri bagira bavuga ngo urugo rwiza ni ijuru rito, ibyo ndabyemera cyane rwose kubera ko narabibonye. Ya ubwo rero izo ntunganya nicyo kishobora kuba cyazikuraho. Ikindi nacyo kikunda kugira ngo gisenye urugo, abagabo bakunda kunywa cyane, abagore nibo bakunda kubimbwira cyane, nanjye mpora mbibona. Hari abagabo bakunda kunywa rwose akumva yakwibera mu kwinywera gusa, ntayiteho urugo, ntarebe urugo, ntagire gute. Hariho n'abagore babikora ariko ntabwo ari abagabo gusa, hariho n'abagore babikora nabo bakunda kwinywera n'icyo byose akumva ko ari cyo kinagomba kugira gusa, ugomba kugira. Hariho n'abagabo bajya muri droge, hari abagabo bajya muri droge muri bino bihugu byo hanze ndabibona, akajya muri droge. Noneho umugore ho kugira ngo amwegere yajye imbere y'Imana atakambira Imana imukure muri ya droge, ahubwo akamuta, mu by'ukuri ntago umufashije nk'umugabo n'umugore we. Icyo ugomba kugira ni iki? Ugomba kumufasha kugira ngo ave muri ibyo bintu. Ni shitani yamutwaye hariya muri droge, mu by'ukuri ntago ari Imana yatumye agenda hariya muri droge. Ni shitani yatumye agenda muri droge, agenda muri ziriya nzoga zikamugira ntuze, akahura yumva ashaka inzoga igihe icyo ari cyo cyose. Ariko mu by'ukuri mu gihe muzabisengera, igihe uzabisengera wowe mugore niba ari umugabo wawe ubikora ibyo bintu nk'ibyo ngibyo, wowe mugore ukamugira ku mavi ukamusengera, niba ari umugore ubikora wowe mugabo ukamugira ku mavi ukamusengera. Hari n'ikindi nacyo nanone gikunda gutuma ingo zisenyuka, umudamu udatekera umugabo. Umudamu udatekera umugabo mu by'ukuri nabyo birasenya. Hariho abagabo bikundira kwirira, hari abagabo bikundira kwirira, ariko wowe madamu ugakumva ko ugomba guhora mu kazi, ugomba guhora wikora ibi n'ibi, kandi mu by'ukuri ashaka kugira gute umutekereza uturyo turyoshye akirira. Ugasanga nk'umugabo nyine arakubwiye ati umugore wanjye rwose ntateka no guteka ntabikozwa, ni ngiye ngomba kuba mu gikoni njyenyine. Oya, mu by'ukuri muri abantu babiri mu rugo mugomba gufashanya, we mugore n'umugabo mufashanye mu rugo, murebe uko mwabigenza. Niba umugore adakunda guteka biterwa n'aho umugore yakuriye, ashobora kuba uwo mugore yarakuze iwabo bafite abakozi mu rugo, hari abameze gutyo iwabo bafite abakozi, ntatigera ajya mu gikoni na rimwe. Ugasanga yaragushatse wowe utarabanje kureba iyo ngeso mbere y'uko mushakana, noneho yagera mu rugo byamara kumara igihe cyane akavuga ati no, ngiye sinshobora gutunga umugore utazi guteka cyangwa utantekera. Ugasanga ubivuyemo, mu by'ukuri ubugize gute, ubutsinzwe aho ngaho. Uba ugomba kugira gute? Kumwereka, niba wowe ubizi ukamwereka, kumbwira ati tugomba guteka ibi n'ibi n'ibi, ukamwereka ko nawe ubikeneye, ushaka ibiryo yatetse, ushaka n'iki byose. Abagore burya twishimiye dutetse ibiryo, abagabo bacu bakabirya bakabikunda bakatubwira ngo murakoze cyane. Icyo kintu nacyo kibaho. Ikindi nacyo ngo cyo kutubaha, nk'umugabo akavuga ati ngiye gutandukana n'uyu mugore kubera ko ntaganyubaha habe na gatoya. Iyo yinjiye, iyo turi kumwe mu nzu ntazi kuvuga gahoro, urya ahora intonganya n'ibiki byose. Ariko niko biba no ku mugabo, n'abagabo nabo babikora, burya abagabo nibo bakunda kubikora cyane. Ni bake n'abagore bake ushobora kubona bagira urusaku cyane, bazamura cyane kurusha abagabo. Ariko abagabo igihe icyo ari cyo cyose nibo bakunda kuvuga kuzamura ijwi cyane, bitewe n'ukuntu kamere yabo, burya abagabo kamere yabo bumva ko bagomba kubahwa, bumva ko bagomba kubahwa. Hariho benshi bumva ko kubahwa ariko yavuze cyane, ariko yashakuje, ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze. Burya gusakuza cyangwa ugasanga nk'umudamu afite nk'akantu akunda akaza kakakwereka yishimye n'ibiki byose, akavuga ati umugabo akamubwira ati mvira iruhande se ahubwo ubwo bwo bujyane hirya. Ugasanga ibyo bintu byose bitumye urugo bagira gute, haba gatanya mu rugo. Ukibaza sike utwo tuntu dutoya, ese kubera iki dushobora kuba rwasenya urugo? Kubera iki dushobora kuba twasenya urugo? Mu by'ukuri muze twubake ingo zacu, aricyo kintu cyanzanye hano kuri YouTube. Kuko namaze kubibona byinshi cyane bikajya bimvuna, nkajya ngira igihe cyo kugira abantu inama, ariko ndavuga ati no, ndabona ko hariho abantu benshi bari gusenya kubera kino kibazo. Reka tukiganireho byimbitse. Mu by'ukuri reka twubahane hagati yacu, tugire ibiganiro biganiro. Niba numva ikintu umugabo wanjye yakoze atari cyiza nkamuganiriza, niba wa nawe umugore wumva ko umugabo wako ko yakosheje
hari ikintu yakosheje ugire kugabanya cyane ntuza namahane menshi cyane kugira ngo mutagira gucya mudatomboka mu kamwana rwana niba nawe umugabo umugore wawe azamuye hejuru nawe ugerageze kumanura hasi gutyo gutyo tugerageze kumvikana mu ngo n'ukuri pe kuko ingo zacu kandi tuzazubaka mu gihe tuzadushize hamwe byose bizashoboka. So nibwira ko hari uvuze kuri byinshi, niba hari ibindi mushaka ko nzababwiraho, mushaka ko tuzaganiraho, mwandike muri komante aho hasi, akandi ntimwibagirwe no gukora like na subscribe. Nibyo ngibyo nagombaga kuganira namwe umunsi wa none. Ibintu biri gutera divorce nibyo twakora kugira ngo izo divorce ziveho. Ari na kandi kare nibagiwe hari umuntu nigeze kuganira nawe arambwira ngo yarasenye agira atandukana n'umugabo kubera ko umugabo bataramwitayeho ngo atagiraga gute, ariko noneho nyuma yaho afite abana b'abakobwa ashaka n'abana b'abakobwa ashakanye nabo muri wa mugabo n'iki byose kubera ko umudamu yari gukuramo gatoya umugabo kandi nawe abagabo urya ntabwo bajye basaza ntabwo bajye basaza ubwo nyine umugabo nyine agashaka we kugira ngo afate abana b'abakobwa ubwo umwumvise ikibazo kiba gihari kandi n'abantu n'abagabo nabyo bibaho mu gihe abagabo bareze abo bana mu gihe hose kuri parti zose bibaho. So ubwo urumva ko icyo kintu mwamushize mu bana hakabaho abantu bakaba babana mu nzu umwe akaba mu cyumba cye n'undi mu cyumba cye mu by'ukuri muri kwereka urugero rubi abana banyu muri kuvuga ati mwebwe wenda mwanze gutandukana kubera abo bana ariko noneho muri kubica mu mutwe kurusha kubera ko kubica mu mutwe ni ukuvuga ko mu byo muri gukora byose aho ngaho muri iyo nzu izo ntonganya zihaba izo zo kuvuga ngo nyemfashe icyumba cyanjye n'undi nafashe icyumba cye abana barabibona ibyo bintu biri kuba mu rugo. Reka rero twubake ingo zacu kandi tugerageze kurera abana bacu tubarerera mu Mana tubasengera. Ni ukuri abenshi baratandukana umugore n'umugabo batandukana ugasanga abana barangiritse abana bagiye mu madroge abana bagiye mu nzoga zidashira abana bagiye mu bintu bitumvikana ibintu bibi ugasanga n'abana bavanye mu rupfu. Reka rero tugire tureke kwikunda cyane dukunde n'abo twazanye ku isi icyo rero niyo nama nabagiraga nicyo nashaka kugira ngo tuganireho ndibaza ko hari tuganiye byinshi bihagije nihagira ikibazo ndahari mwazambwira ndi Chantal Hakiza iyi niyo YouTube channel yanjye ni Chantal Hakiza TV wanyandikira nta kibazo na social media zanjye Facebook ni Chantal Hakiza TV niyo page yanjye wagenda ugakanda like noneho ugashobora kuba wanyandikira message hari ikibazo ufite noneho Instagram yanjye nayo ni Chantal Hakiza TV wanyandikiraho nta kibazo ndahari igihe icyo ari cyo cyose twavugana. Ya murakoze cyane Imana ibampere umugisha cyane kandi mwarakoze kunyereka urukundo rwinshi cyane Imana ibampere umugisha yari Chantal muri kumwe bye.